Nta bugoryi wari wakorera mushiki wawe ujya wicuza umutima wawe wenda ngo wumve ko namuhemukiye. Ntabwo ibyo rero byabaho muri wowe. Ese ubu bose ibyo byari ngombwa? Wowe mu mateka kuba atarasara gutya agakubwire gutya akubwiza irene na rimwe, ni kuri intungane imbere ye. Nose nimba bitari ngombwa ko nkubwiza ukuri, we kuki biri ngombwa ko ushaka kuza gukanga mushiki wawe bingana gutya? Fara, umusaza wanjye ari kuvuga ngo ukuri narahemutse. Ubu wibagiwe ikintu cyatuzanye muri uru rugo kwe? Mbabarira. Nukwinjiza mbabarira. Ubu si iyo nda koko? Nanze Mana ya- kubikubwira mbere gusa. Kubikubwira mbere. Okay. Kugira ngo munyumve neza rero, ntabwo hano hagiye gukora titire n'amazina, hano harakora icyo bita umuryango. Muri umuryango ntabwo nje kubitambikamo, ariko icyo rero nkubwire, keretse nimba ari ubwoko bw'iwanyu bujya bukora, iyo umuntu iwanyu atwise bamuhemba inkoni, uzihembe mushiki wawe. Ndabikwiriye. Kuko muri aka kanya ukoze nk'uwo mujinya ndi kubona ufite w'umuranduranzuzi, nk'ubwo ukoze nk'iryo kosa, iyo ndi kuvuga byonyine nyine, nta nubwo uri guhubuka, uri gushidikanya, wamaze kubona akatwise, ubwo uhise umukubitaho nk'ikintu ikahita ivamo. Icyo kintu uri kuvuga nicyo kinjya mu mutwe kikankorogoshora kikandya, nkumva neza mbuze ikintu nakora. Okay, ngo rero nimba kiri kuvuga icyiza, noneho ndumva mushiki wawe yemeye yuko Uratinyuka kweli? Ibanga akwiye guhanwa, ngaho yikuremo. Uratinyuka? Ndakugize mbabarira.